Muraho, nibyo koko inkwavu zikuba inshuro 10 mu mezi 3 gusa? Tubirebe. Mwaramutse, nizere ko mwese mumeze neza. Murabona ko ikirere kiryoshye, hari akazuba kameze neza, nta kibazo. Uyu munsi turaza kureba aho ubworozi bw'inkwavu bugeze, bya bindi twavugaga ko ushobora gukuba inshuro 200 inkwavu wagize mu mwaka. Umenya bishobora kuzaba byo koko, kuko ku nkwavu 5 twazanye zimaze kuba 27 mu gihe cy'ukwezi n'iminsi mikeya. Twazanye amashashi 4 n'igipfizi kimwe. Ubu rero tugiye kubaperezanta, tugiye kubereka buri rwose uko byagiye bigenda kugira ngo tumenye niba koko ya videwo yacu yakunzwe cyane ivuga ko ushobora gukuba inshuro zirenze 200 umubare w'inkwavu wazanye mu mwaka, ko koko byaba ari byo. Hari uru nguru rwa New Zealand, uru nguru rwa New Zealand rwo rurahaka, ntago rwari rwabyara. Rukunda izi mboga cyane, urabona nazihingiye imboga zitwa kale. Uru nguru rwo rwarabyaye, rubyara 7, rucutsa 7, izi ziri hafi gucuka. Izi zavutse kuri 17 z'ukwa 8, rwaje ruhaka rwo. Murabona ko Clara arizihiwe, ni umubyeyi wizihiwe. Utu tumaze kugira iminsi 27, murabona ukuntu dukura vuba. Twose hamwe ni 7, uko yatubyaye twose uko ari 7, twose urabona ko tuzacuka, nta na kamwe gafite ikibazo. Clara yabaye umubyeyi mwiza, uko yatubyaye twose turacyahari. Naho Bella nayo ni New Zealand White, murabona hirya hariyo icyari inyuma ye, mu cyari harimo ubwana 5. Mu bwa mbere yari ibyaye, iyo urukwavu rubyaye bwa mbere burya rubyara bake, ariko bagenda biyongera. Bella nawe akunda kale cyane, urabona ko ifite appétit, nta kibazo. Ubwo hakaba na Shemsa. Shemsa we ni nyamahane, niyo mu bwoko bwa chinchilla. Za chinchilla zigira amahane, zigira ibibaraga n'iki, ariko nayo narwo iyo urweretse kale rurakwegera. Urabona ko hirya naho hariyo icyari, yo yabyaye 6. 6, urabona ko nta kibazo bifite. Shemsa yabyaye ku tariki 4 z'ukwa 9, ni ukuvuga ko zifite hafi iminsi ni 9 ahari. Naho Bella yabyaye ku tariki 3 z'ukwa 9. Noneho tukaza no kwa Milu. Milu ni igipfizi yo mu bwoko bwa Californians. Zose zikunda kale. Ubwo muri buri kazu haba harimo agakono k'amazi n'agakono k'ibiryo byo mu ruganda, ariko tuziha ibishogoshogo, ibyatsi, imboga nazihingiye. Izi kale urabona ukuntu ari ibibabi byiza. Ubu rero aba bana ba Shemsa ni imvange. ya ya chinchilla na Californians, kuko papa wabo ni Miro. Naho hano abana ba Bella bo ni imvange ya New Zealand hamwe na Californians. Naho aba bo ba Clara yo yaje ihaka, bo ni New Zealand 100%. Murabona ko batavangiye. Niyo mpamvu ifite n'abana bakuru, kuko izi nkwavu twazizanye ku itariki ya 1 z'ukwa 8. Rero ku nkwavu eshanu twazanye, hari ubwana burindwi bwavutse kwa Bella, kongeraho butanu, oya, ni burindwi bwavutse kwa Clara, kongeraho butanu kwa Bella, ubwo ni 12, kongeraho butandatu bwavutse kwa Shemsa, bukaba 18, wakongeraho eshanu zihari za nkuru nyine, zigahita ziba 20, zigahita ziba 22 mu gihe cy'ukwezi n'iminsi 12. Urumva rero ko business yacu ishobora kuzagera ku ntego nk'uko twabivugaga.